dukurikiranye kuri Jado Tech 10 official. Uyu mwanya nk'uko nababwiye ko iyi channel ariyo kubagezaho opportunity atandukanye, ngiye kubagezaho opportunity ya cryptocurrency iri gutanga amafaranga muri iyi minsi. Iyo akaba ari ntayindi akaba ari FMCPAY. FMCPAY ni cryptocurrency iri gutanga amafaranga y'abanyamerika. Amakuru ariho nuko ngwije guhangana na Binance. Iyi cryptocurrency rero murabona ko kugeza ubu coin yayo imwe, nimba mubibona neza, murabona ko coin yayo imwe ihagaze ama 0.0006223 amadolari. Nuvuga ngo urabona ko ntabwo iyi crypto uburyo igaragara ari crypto wakerensa kuko na za BNB ni gutya zaje na za BTC, ariko BTC murabona aho igeze. BTC igeze ku bihumbi 45,728 by'amadolari. Urumva ko ni coin rero umuntu atapfa gukerensa uko yiboneye. Rero ntatinze ngiye kubereka uburyo hanini igitumye nkora iyi video ya mbere uko umuntu abikuza amafaranga yakoreye cyangwa se amafaranga afite. Uburyo bwo gukora amafaranga bwo nta bundi, iyo ukoze login cyangwa se ukoze registration ukaverifyinga bigakunda, uhabwa coin 2,500. 2,500 ubu bingana n'idolari 1.5. Byatangiye ari idolari 1.3 ariko coin ko igenda izamuka, ubu ni idolari 1.5 birengaho gatoya, hafi ibihumbi 2 birengaho gato by'amanyarwanda. Kandi ikindi kiza cyayo nuko uko utumiye umuntu ya macoin 2,500 barayaguha niba akayamuha. Urumva ko rero ni coin cryptocurrency nziza wagira kandi ukabyaza umusaruro ahazaza. Iyi cryptocurrency rwose tekereza ko ishaka kuzaduha amafaranga birenze. Niyo mpamvu nashishikariza abantu bose kuyikora kuko ni ingenzi. Ikindi urabona, uramutse washizemo imbaraga ukabasha kubona nk'abantu 500 ba verifyinga konte zabo, deja emili winjije. Uva miliyoni ushobora gukora nta mafaranga washoye, nta kindi kintu bigusabye, ntabwo ari amafaranga make ku buryo wayakerenza. Noneho rero tugiye kurebera hamwe uburyo ubikuza. Mu kubikuza uza hano kuri wallet mwahabonye. Noneho iyo uje hano kuri wallet uramanza ukareba amadolari ufiteho. Nimba mubibona neza, mfiteho amadolari 10.9. Amadolari 10.9 bingana coin, kandi mbereke coin mfiteho bingana coin ibihumbi nka 17 gutyo. Kandi turebe, murabona ko FMC mfiteho coin ibihumbi 17. FMC mfiteho coin ibihumbi 17,500 zingana n'amadolari 10.9. ariko izi zigenda zizamuka uko bwije nuko bukeye. Noneho rero kugira ngo aya mafaranga uyabikuze, uraza hano kuri trade, urahabona, uraza hano kuri trade. Kuri trade niho urajya uhakande. Nyuma ukanda trade, uraza aya madolari yawe umanze uyagurishe mu ma USDT. Amanze agurisha mu ma USDT. Nyuma kuyagurisha uraza ukongera kuyaguramo andi ma coin turi buze kubikuriramo, aribyo ngiye kukwereka hano. Uraza aha ushakemo FMC USDT muri search, urashakamo FMC turebe ko ziza. FMC USDT, yes, dore ngizi. Uraza guhitamo, urahita uhitamo hano, urahitamo FMC USDT. ugiye gurisha ama FMC mu ma USDT.
FMCPAY nubwo mbona connection yanyu iri kugenda nk'akanyamasyo, handi hari network nkeya. Okay, hano rero hari seri, hari buy, urahita uhitamo seri, unahitamo seri. Yes, noneho limite ushiremo, uvanemo limite, hano hari limit, ushireho market. Hitemo market. Yes, noneho uhituza hano uhitemo 100%, nuva ngiye kuyagurisha yose. Hitemo 100%. Wibuke iyo utabimenyereye ndakugayidinga, iyo uri mushyashya muri bya cryptocurrency ndakugayidinga mpaka byemeye, cyangwa se mpaka nawe ubikuje ndagufasha. Noneho nurangiza ukande kuri seri, nurangiza urahita ukanda hano kuri seri, ukande kuri seri. Processing, uruki processing gatoya. Yes, create successful transaction. Nuvuga ngo ubu namaze kugurisha, noneho ubu ngize ama USDT. Noneho nindangiza leta nza kugura noneho dogs cyangwa doge nizo ngewe ndi bugure, kuko nizo mbikurizamo kuri Binance. Leta nza noneho hano hari se buy, mpitemo hari se mpitemo buy. None ndangiza mpite nshake coin ya doge, ubwo ngiye kugurisha ama USDT nari mbonye, nyagurishemo ama doge. Yes, none nshakemo coin ya doge coin, yes, doge coin USDT. Yes, processing gatoya kugira ngo bize. Okay, noneho ndaza wongeye gurisha, ariko reka manze ndebe ama USDT mfite kuri wallet yanjye kugira ngo menye ayo ngurisha arangahe. USDT murabona ko mfiteho 10.9, ubwo murazibona hano namwe mwazibonye. Ubwo izi 10.9 nizo ngiye kugira ute kugurisha, nizo ngiye kugurisha hano kuri doge. Subire kuri trade, noneho mpite ngurisha izi coin mfite 10, nshiremo amount 10.9. Nindangiza noneho hande 100%. Yes, zose ubwo ngiye kuzigurisha, ngiye kuziguramo amadoge. Nirangiza hande buy, tenkanda hano kuri buy, ni processing. Ni processing. Create a successful transaction. Uvuga ngo ubu kugurisha byarangiye, mwabibonye. Noneho
sorry gatoya, habaye error ariko ntekereza ko transaction yarangiye. Sorry gato. Noneho ubwo ngiye kujya kuri wallet, ngiye kubikuza za doge cyangwa se za doge naguze. Ngiye kuri wallet, noneho nzohereze kuri Binance. Amafaranga ageze kuri Binance ubundi murabizi ko byarangiye kubikura, haba kuri mobile money, kuri banki, kuri Airtel money, kuri Chipper cash, kose kubikora bishoboka. Ubwo ngiye gufata za doge naguze nzishire kuri konti yanjye ya Binance. Okay, reke gato processing. Okay, urabona ko noneho mfiteho doge 138 n'ibice 738. ubwo izi nizo ngiye kugira ute, nizo ngiye kubikuza. Hano murazibona neza, doge mfiteho yose murabona ko ari 0 na FMC ni 0. Ubwo ngiye kubikuza izi doge, ndahita njya no kuri withdraw 138 n'ibice 7. Ndahita njya kuri withdraw, ndahita njya no kuri withdraw. Igeze gato processing. Hite nkumbikura izi 138 n'ibice 73 cyangwa se n'ibice 7. Zikandeho yes, 133 nibyo, 138 n'ibice 7, 138 n'ibice 73. Yes, ndahita nshiramo hano, ndahita nshiramo address, wallet address yanjye yo muri Binance. Mpitemo network, ndahitamo BNB kuko niyo coin ya Binance. Nhitemo, nindangiza amount nayari hano 138 n'ibice 73. Noneho nindangiza abonye ko minimum withdraw ari 50, network fee nizo n'igice 0.1 nibyo bari bunkate. Ubwo ngiye nindangiza none ndakanda withdraw. You need to activate Google Authenticator in security biconfirming. Sorry gato, ntabwo na verifyinze Google Authenticator. Kamanze nye verifying. Rero kadukomeza aho twari turi, dore ko Google Authentication ko batayizi ari indi porogaramu cyangwa se ubundi buryo bugezweho bw'ikoranabuhanga butuma konti yawe ibirinzwe nta muntu wakwinjira ko nubwo afite password yawe. So rero tumaze kuyikora, reka tubikure noneho amafaranga yacu. Nkibutse gukora subscribe nimba rugamegeze kuri iyi channel, kandi iyi video wayikunze uyikore like, uyikore share, kandi uduhe n'igitekerezo muri comment kugira ngo ibintu birusheho kugenda neza cyane. Kadukande rero withdraw, tegeza akanya gato. Tumara gutegeza akanya gato, sini procedure dukomerezaho. Ikindi, mu gihe ukeneye kwinjira muri business cyangwa hari n'ubundi ufasha ukeneye, aho kuri cryptocurrency cyangwa kuri no kuri free internet, wampamagara cyakanyandikira kuri 0785579439. Iyo nimero ndayishira no muri description kugira ngo mu gihe waba hari ibyo ukeneye kumbaza
ube wampamagara cyangwa unyandikire. Ikindi ndashiramo na link y'iyi FMCPAY kugira ngo nimba ukeneye kwinjira bikorohere. Reka dusabe rero verification code kuri email. Nyamara kuza turahita dukurikizaho na Google Authenticator kuko twamaze kuyifungura. Tegereza amasegonda 60 n'umunota umwe ikaba itugezeho. Sorry. Tuyangana tegereze gatoya. Mbibutsa nyaboneka iyi business kuyifata seriye kuko projet umunyamerika ashize mu kuboko ntabwo wayikirensa kuko ibifite imbaraga. Nta umunyamerika ajyamo ngo cyange nimba mubize neza ibintu byose nibabiyoboye ku isi barayoboye ibintu byose. Rero amakuru nuko FMCPAY ngiye guhangana na Binance cyangwa se na Binance bitewe nuko bivuga, kandi mu mikora neza iri kuzamuka ubugije nuko bukeye. Rero ntabwo wayikerensa, nashikaza umuntu wese rwose kuba yayijoininga kuko amafaranga yo iri kuyatanga. Sorry gatoya nuko bigenze. Okay, ndabona rero bamaze kuduhereza verification code, katuyikopiye tujye kuyishiramo. Nitumara kuyishiramo dushiremo na Google Authenticator code. Yes, katuyishiremo hano. Turangiza tuze turebe na Google Authenticator code nayo tuyishiremo. Nkuko nababwiye ko Google Authenticator ari bwa buryo bwizewe bwo kurinda konti yawe kugira ngo hatagira umuntu wari wese ukwinjirira. Authenticator code rero tugiye kuyifata. Authenticator code igeneratingwa buri munota. Ndabona igiye kurangira, reka tureke turafata ikurikiyeho. Yes, kadufatiye buri munota ibigenda iza ihindagurika. Yes, tuyishiremo turangiza dukande confirm. None dutegereze. Sorry. Okay. Ndabona ntari nagashizemo withdraw fees, ariko mabona kuko yabikora byo birashoboka. Bikiba gisigaye nuko nayavanyeho yose, nakoze mistake nuko manzana hari amadolari 0.01 badukata ya BNB. Ubwo rero ayigomba kuba wayasize. Gusa icyo nagira nabigira mberekeye ko aya mafaranga nyine abikurika. Ubwo ngewe icyo ndakora mu kanya manza nsige aya madolari, ubundi nindangiza kuri transaction amafaranga ajye kuri Momo yanjye, ajye kuri Binance. Amafaranga ageze kuri Binance ariyo ifite coin ya BNB biba byarangiye. Icyo gisigaye no kwashira kuri mobile money. Kuri mobile money noneho nta kigo cyo kirimo bishoboka. So rero mu gihe uri interested muri iyi business cyangwa muri iyi project, wayindikira kuri 0785791439. Ikindi nkwibutsa ko iyi project ayikirensa ngomba kuyishiramo imbaraga kuko izatanga amafaranga arinze no kuyo dutekereza. Ikindi ndashira link yo kwinjiraho muri description, ndetse nashiremo na nimero yanjye ku buryo ugize ikibazo wambaza. Sawa rero nakagaruka ya Rejado Tech, ndabakunda.